babonye iyo nyenyeri baranezerwa cyane. Ndabwira wowe wahoze ufite inyenyeri ariko bikarangira inyenyeri kuzimanye, ngo umwuka w'Imana arabasanga arabwiye ati mutongera gucira iya nzira, ngo inyenyeri bajya imbere ijya kubereka aho uwo mwana yavukiye. Ongera ubwira Uwiteka ati data, ndongera ndashaka inyenyeri yanjye, ndongera ndashaka inyenyeri yanjye. Nk'uko mubimenyereye, amazina ni Migisha Emmanuel, umukunzi w'umusaraba umwanzi wa Satani, mudatinya ku rugamba kuko ari ukomene Kristo adutuma. Amen, haleluya. Nongiye ndanejerewe kubwo kongera kuza kuganira namwe ijambo ry'Imana, kubwo kongera kumva ndi hamwe namwe, mba numva nishimye. Amen, haleluya. Rero tudatinze nanone ariko reka tubanze twakire abantu bari mu ntara enye z'igihugu cyacu cy'u Rwanda, ndetse n'abari mu mujyi wa Kigali, ndetse n'abari ku isi yose muri rusange. Turongera dusuze abaduteze amatwi, abari kutubona, abari mu ngo, abari mu tuzi twaho dutandukanye, mbega aho waba uri kutureba uri hose, Imana yo mu ijuru guha umugisha, kandi turagushimiye kubwo gutega amatwi ijambo ry'Imana. Rero tudatinze reka dusenga Imana, ubundi twinjire mu mwanya w'ijambo ry'Imana. Mana, turagushimiye, turaguhimbaje, turagushimye kuri Imana ikomeye, turagushimye kuri Imana ihambaye, Imana y'ubutware n'ubushobozi, Imana y'icyubahiro. Tuguhaye karibu, reka datuganze muri iri jambo. Duhamagaye ubutatu butagatifu, Imana, Umwana ndetse na Mwuka Wera. Reka data baganze, wigaragaze data, kandi data ya Kristo, ijambo ryawe rigira icyo rikora, ijambo ryawe riri nkomezi, ijambo ryawe rihindure benshi, abari bagiye kwiyahura, abari barushye, abari baremerewe, bongere bagaruke umurongo kubw'ijambo ryawe. Mu izina rya Yesu wakoze Yesu Nazareti, amen. Imana y'amahoro ibaha umugisha. Reka dusome ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana turarisoma mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Matayo. Turasoma ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Matayo. Turasoma ibice byaho ni bibiri. Ijambo narihaye insanganyamatsiko igira iti kongera kugarura inyenyeri yawe, kongera kumurikirwa n'Uwiteka, kongera kwakira inyenyeri. Haleluya. Wongere wakira inyenyeri yawe. Hari inyenyeri yawe yari yarazimye, hari inyenyeri yawe yari yarazimangatanye. Wongere wakira inyenyeri yawe, wongere wakira inyenyeri mu buzima bwawe. Amen, haleluya. Reka dusome rero ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Matayo. Turasoma ibice byaho ni bibiri, duhere ku murongo waho wa mbere turasoza ku murongo wa 10. Abanyabwenge baramya Yesu. Yesu amaze kuvukira i Betelehemu mu gihugu cy'Iyudaya ku ngoma y'umwami Herode, haza abanyabwenge baturutse iburasirazuba bajya i Yerusalemu, barabaza bati, umwami w'Abayuda wavutse ari he? Ko twabonye inyenyeri ye turi iburasirazuba, none tukaba tuje kumuramya. Umwami Herode abyumvishe ahagarika umutima n'ab'i Yerusalemu bose, ateranya abatambyi bakuru n'abanditsi bose b'ubwo bwoko, arababaza aho Kristo azavukiraho ahariho. Bati, ni i Betelehemu mu gihugu cy'Iyudaya, niko byanditswe n'umuhanuzi ngo, nawe Betelehemu wo mu gihugu cya Yuda, nukuri nuri muto mu midugudu ikomeye ya Yuda, kuko muri wowe ariho hazaturuka umutware uzaragira ubwoko bwanjye bwa Isiraheli. Nuko Herode ahamagara abanyabwenge rwihishwa, abasobanuza neza igihe babonye ya nyenyeri. Abatuma i Betelehemu ati, nimugende musobanuze neza iby'uwo mwana, nimumubona muze mubimbwire nanjye nje kumuramya. Bamaze kumva umwami baragenda, kandi
ya nyenyeri babonye bakiri iburasirazuba ibajya imbere irinda igeraho uwo mwana ari, ihagarara aho. Babonye iyo nyenyeri baranezerwa cyane. Amina, haleluya. Dusoreje kugira ngo babonye iyo nyenyeri baranezerwa cyane. Amina, haleluya. Nabwo ko tugiye kuganira ku ijambo rivuga kongera kwakira inyenyeri yawe, kongera kugira inyenyeri. Amina, haleluya. Ngo Yesu avuka, ngo umwami Herode ashaka kumwica. Amina, haleluya. Ngo ashaka kumwica. Uyu Yesu wavukiye i Betelehemu. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Ngo avukira i Betelehemu ndetse mu gihugu cyane icya Herode, avukira ku ngoma y'umwami Herode. Ndetse Herode ngo agiye kubona, ngo abona abanyabwenge ngo baje kumuramya. Haleluya. Namaze kumenya neza Kristo avuka hari abagiye kumuramya, ntago bigeze tumaho, ntago bigeze. Mbega Imana yabikoze mu bumana bwayo, ngo inyenyeri ibajya imbere ijya kubereka aho uwo mwana yavukiye. Ngo wibuke neza, ngo avuka yavutse ari uwicishije bugufi, yavutse ari uje gucungura abantu, yaraje gucungura nge nawe kugira ngo tuzabone ubugingo buhoraho. Ntago yaje aje kuba umutegetsi, ahubwo yaje aje kuyobora abantu inzira, yaje aje kubabera incungu. Haleluya. Yaze neza ngo azikagiye kugira gute, ngo aziko agiye kubabazwa. Wibuke mbere yuko aza mu ijuru hari habanje kuba inama, ngo biga kwaza gucungura umuntu, kuko Imana yari yamaze kubona neza ko amaraso y'inuma n'ayihene ndetse n'intungura byari bigoye. Amina, haleluya. Yemera gutanga umwana wayo w'ikinege, ngo nuko mu ijuru inama ziraterana. Haleluya. Ngo zimaze guterana, ngo biga kwaza gucungura umuntu, ngo barareba na bose barabura. Ngo ariko gihe bategereje baraza ati ninde wabumbura igitabo, barareba na habura n'umwe. Ngo ariko Yesu araza ati ndaje ngaho numa nge kumbumbura icyo gitabo. Amina, haleluya. Yesu yazenge nawe, Yesu yavukiye nge nawe kugira ngo tuzabone ubugingo bitumaza kuducungurirwa. Amina, haleluya. Nuko rero bari barabihanuye yuko Yesu azongera akagira gute, yuko Yesu azaza akavuka. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Nuko rero avukanye ari mu rugendo, icumbi rirabura, avukira mu kiraro cy'iki, mu kiraro cy'inka. Amina, haleluya. Yemera kuvukira horoheje. Ubundi Yesu mu yandi magambo twamwita ko yaje ari gofero, yaje ari uworoheje, yaje ari uwicishije bugufi, yaje mu ishusho y'uciriritse. Suko yaraciriritse, ahubwo yaje mu ishusho y'uciriritse. Yaza kuvukira ahantu hakomeye, sinzi uko byari kuza kuba, ariko yemeye kuvukira hasi, yemera kuba uwo hasi, yemera kwambara urukweto rumwe ari rwo rugabire, yemera kwambara ikanzu imwe. Haleluya. Yemera kuba uwo hasi uciriritse. Bwana sifiwe. Mwibuke turi ku ijambo rivuga ngo ongera ugarura inyenyeri yawe, kongera kugarura inyenyeri yawe. Inyenyeri yawe yari yarazimye, kongera kwatsa inyenyeri yawe, kongera kubwira Imana ikakugarura inyenyeri yawe. Amina, haleluya. Ngo nuko ngo abanyabwenge babonye inyenyeri, ngo nuko bakurikire ya nyenyeri, bamenya neza ko umwami Imana yavutse, Kristo cyangwa Yesu yavutse. Amina, haleluya. Ngo nuko bakurikira inyenyeri, ngo ariko bagera ibwami, ngo niko kubanza guca kwa Herode. Ngo barabaza ati mbese uwo mwami wavutse, umwami w'Abayuda yavukiye? Herode akimara kubyumva yahise ashya ubwoba, ngo ateranye inama yikubagaho, ngo mbese uwo mwami wundi wavutse ninde? Ariko ntago yamenye neza ko haje undi mwami utaje guhanganira ingoma zo mwisi, ahubwo uje gucungura abari mwisi. Ntago yaraje guhanganira ingoma, ntago yaraje guhanganira ubutegetsi, ahubwo yaraje kurokora, yaraje kurokora abantu, yaraje kurokora nge nawe. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Ngo nuko Herode arahangayika, ngo nuko arangije yigira inama yo kuryarya abanyabwenge, ati mugende mu ndebera aho uwo mwana yavukiye, ngo nanjye njye kumuramya. Ariko mu by'ukuri suko nawe yashakaga kumuramya, ahubwo yashakaga kumwica.
ngo nuko abanyabwenge bakimara kugenda, amina haleluya, ngo bakimara kugenda ngo Mwuka w'Imana arabasanga, arababwiye ati mutongera gucira iya nzira, injira mwaciriye mutongera kuyisubiramo, ati mutongera gusubira kwa Herode, ahubwo mwicira indi nzira mwigendere, amina haleluya. Ubutabazi buba burabonetse, ubutsinzi buba burabonetse, ngo nuko baragenda baramuramya, bamaze kumuramya nuko bahera ko barigendera, amina haleluya. ngo nuko Herode ategereza ko abanyabwenge bagaruka bakamubwira inkuru ya Yesu, bakamubwira aho uwo mwami yavukiye, ngo arangije araheba, niko kongera kubwira abandi banyabwenge ati mwibuke neza igihe abanyabwenge bandi baciriye hano, mumbwire mbese byari mu gihe kingana gute, niturangiza nanjye nje kumuramya, amina haleluya. ngo barangije baribukiranya, bamaze kwibukiranya ngo umwami Herode ngo ategeka abana b'abahungu bose bavutse muri icyo gihe yuko bagomba kubica. Nibwo Yesu baje kumuhungishiriza muri Egiputa, amina haleluya. Uyu murongo rero twashorejeho wa 10, reka tugusubiremo, avuga ngo babonye iyo nyenyeri baranezerwa cyane. Babonye iyo nyenyeri baranezerwa cyane. Wibuke turi ku jambo rivuga ngo kongera kwakira inyenyeri, kongera kuhabwa inyenyeri yawe, amina haleluya. Namaze kumenya neza inyenyeri yageze mu buzima bwawe ibintu byose birahinduka. Inyenyeri yageze mu buzima bwawe ibintu byose bijya bikoreka. Inyenyeri yageze mu buzima bwawe uwo mutumvikanaga murumvikana. Inyenyeri yageze mu buzima bwawe amahirwe yongera kugaruka mu buzima bwawe, amina haleluya. Reka ubwire Uwiteka yongera kumanurira inyenyeri. Hari inyenyeri yawe yari yarazimye, hari inyenyeri yawe yari yarahunze, hari inyenyeri yawe yari yagiye. Reka inyenyeri yawe yongera imanuke, reka inyenyeri yawe yongera imanuke, amina haleluya. Reka wongere usingire inyenyeri yawe, reka wongere usingire ubwiza bw'Uwiteka, reka wongere urabagirane mu maso, haleluya. Reka umucyo w'Uwiteka wongere kumurikire. Yewe wari uri mu mwijima, ndagira ngo utangaze ngo humura, Yesu Kristo yaraje cyangwa se yaravutse, nta wundi yaje kureba ni wowe. Ndabwira wowe ukiri mu mwijima, ndabwira wowe wagiye mu icuraburindi, ndabwira wowe wahoze ufite inyenyeri ariko bikarangira inyenyeri kuzimanye, bikarangira usubiye mu ngeso mbi, bikarangira usubiye mu businzi, bikarangira usubiye mu busambanyi. Ongera ubwire Kristo, ongera umwegere, yongera kugarurira inyenyeri, yongera kugarurira inyenyeri, amina haleluya. Hari igihe yaba ari inyenyeri y'amahirwe, hari igihe yaba ari inyenyeri y'agakiza, hari igihe yaba ari inyenyeri y'igikundiro, hari igihe yaba ari inyenyeri yo kongera kugira amahoro mu mutima, hari igihe yaba ari inyenyeri yo gukira ubwo burwayi. Ndakubwira inyenyeri yongere kumanukire, inyenyeri haleluya, inyenyeri y'Uwiteka yongere kumanukire, inyenyeri hindura, inyenyeri rema, haleluya, inyenyeri y'Uwiteka yongere kumanukira. Reka inyenyeri y'Uwiteka, haleluya, yongere kumanukire. Reka inyenyeri wongere wakira inyenyeri, wongere wakira inyenyeri, wongere wakira inyenyeri. Umuntu wamaze kwakira inyenyeri abatuje muri we, ubwiza bw'Imana buramugenderera. Umuntu wamaze kwakira inyenyeri ahora anezerewe mu mutima. Umuntu wamaze kwakira inyenyeri, amina haleluya. Umuntu wamaze kwakira inyenyeri ahora yumva ashaka gusabana na buri wese. Umuntu wamaze kwakira inyenyeri nta mutima mubagira. Reka inyenyeri yongere igaruke, reka inyenyeri yongere kumanukire, reka inyenyeri yongere. Wamaze kumenya neza ko Yesu yavutse kandi ari wowe yaraje gushaka, yaraje kudushaka, nta wundi yemera gusiga ubwiza yari afite, yemera kuza kuri iyi si kugira ngo nyine tuzabone ubugingo. Bwira Uwiteka inyenyeri yawe yongere kumanukire. Bwira Uwiteka inyenyeri yawe yongere kugenderere. Bwira Uwiteka wongere wuzuzwe, wongere wuzuzwe imbaraga, haleluya. Bwira Uwiteka yongere aze mu buzima bwawe, yongera kubera umwami ibihe byose. Ahari wari waratandukiriye, ahari wari waragiye mu bapfumu, ahari waragiye kuraguza, ahari waragiye mu burozi,
ahari wari waragiye gushaka inzaratsi, ahari wari waragiye gushaka byinshi bitandukanye, ahari wari waragiye mu busubira nyuma, ahari wari wagiye mu buhenebere, ongera ubwira Uwiteka ati data ndongeye ndagarutse, ndongeye ndagarutse, ndongeye ndashaka inyenyeri yanjye, ndongeye ndashaka inyenyeri yanjye, ndongeye ndashaka inyenyeri yanjye, inyenyeri yawe yongere kumanukire, inyenyeri yongere kumanukire. Tugiye gusenga Imana aho uri hose, ubwira Imana yongere imanure inyenyeri yawe. Tugiye gusenga Imana, usengere mu mutima, Imana yongere imanure inyenyeri yawe. Mana turagushimye, turaguhimbaje, turagushimye kuri Imana ikomeye. Dusubiza amaso inyuma, dusanga ntago twagenze neza, dusubiza amaso inyuma, dusanga ntago twakoze ibikwiriye. Niyo mpamvu data ya Kristo twonge gusaba inyenyeri, inyenyeri zacu zari zarazimye, reka zongere zitumanukire, reka inyenyeri zongere zitumanukire. Namaze kumenya neza yuko aho inyenyeri yageze ibintu byose bihinduka, aho inyenyeri yageze data umucyo wawe uraharangwa, aho inyenyeri yageze nta mwijima uhaba. Mu izina Yesu Kristo turukana umwuka w'icuraburindi, mu izina Yesu Kristo reka inyenyeri yawe yongere imurikira abana bawe, reka inyenyeri yawe yongere imurikira abakozi bawe, reka inyenyeri yawe yongere imurikire data abakubereye maso, reka inyenyeri yawe data Kristo yongere igere kuri buri umwe. Reka wigaragaze rero kandi data wikorere ubwiza bwawe bukayangane, mu izina Yesu wakuze Yesu Nazareti, amen. Imana y'amahoro ibahe umugisha, kandi inyenyeri y'Uwiteka ikomeze igaragare mu buzima bwanyu, ikomeze ibabere maso. Murakoze. Shalom, amahoro y'Imana abane nawe.